Ушаку духанган. Окей. Нам даже духанган. Ariko icyo nkwisabira mana njye mu ijuru ushobora byose uzamanira umugabo witwa Seburikoko uzamuhane umuhane wihanukiriye Unyanje cyangwa ntunyangire ko nabikora ndabikora we ndabikora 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 wa muti we umfashe umfashe we umfashe rimwe kabiri Мама, кому я реку дикома? Гарамце! Гарамце не за. Мубукову зинду, то уже кукорить. А кусы на зинду? Кузинду кани, чего за? Хоку на на зинду, ты не бгов джавари, чего за хоку? И чья, чего за суга мури? Эмай, нари, раку не бирану кукуиман. Нане субукува, сперансия мази минсаргуа, е, атамезе не за. Газинду кан газа куре уку, ярамце. Nawe rega nana kubaza uko umeze nawe uri umuntu rega. Cipo. Cipo kiri rwose tugamba twawe. Ako ubuntu utaracanganyukiwe. Oya, yewe. Sipe, yewe ncanganyukirwa wese ubwo ntunzi koko. Muri gatoto yose umva, gatoto yose irabizi ngiyewe kibonke ndasobanutse ndi umuntu z'ubwenge ari abantu bose baragenda bakaninya n'iki byose n'ibiti birambona imiyaga igahuha ukabona ko n'ibiti byacanganyikiwe ahubwo nge ndabicanganyikisha nago nacanganyikira uravuga koko ahubwo umva nkubwire nta papa wigeze utubonera niko kibona urumva ibyo bisekeje ikora ntago bisekeje Mwana shaka kumenya wose uri koko arise? Ndashaka kuhamenya. Eh. Se uri koko asa harahandi hano yaba ari aya masaha atari kwa. Ari kwandi? Kwa. Kwa. Eh? Ya, ngo bakarenza umunwa karushye hamagara da. Kibo. Ntacyo narenza. Umva kibo. Ndashaka kumenya ngo harahandi yaba atari kwa kwandi. Kwa kadogo. Kwa kadogo nabandi bagabo bagenda bari kumwe kwa kadogo kadogo yarongera acuruza eh yarafunguye yaranze kumabwiriza ubwo ibyo ngi byose ngiye araza kumbona nawe mwihorere arambona njye mvuze rwose ngiye namubonye agiye nabandi bagabo bari mu muhanda base urabona hano turi nko mu burengerazuba bagenda kubona njye mu gutyo mu burasirazuba ubona ariho berekeje nyine muri ibyo bice gutyo kuburyo ntago navuga ngo ni hehe ariko ni nka akabari gaherereye muri ibyo bice nyine ariko sinababonye binjiramo pe ntuzavuga ngo ninjye wabivuze ni hahandi he ni hahandi ndabikurikirana mbimenye ikindi agomba guhanwa nta n'ibindi ntuzavuga ngo ninjye wabivuze kandi ari wowe ubivuze ahubwo ibyo katubyihorere ka nkwihere ku kabyeyi ariko ntugire ngo ndagusuzuguye ubwo se ubwo utansuzuguye ni hehe koko ngiyewe kibonke umusore w'inkorokoro nkanjye wijigija gatoto izitinya w'igitinyiro nkanjye njye ku gikoma mputa koko reka reka umva ntacyo nigeze nko mu buzima bwanjye n'ubi wacu bose naho nkomoka ntawegeza nko igikoma ubwo ntazamenye igikomye ryari reka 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 icyo ni ikibazo koko kuje ugasanga aricyo turimo kwinywera nkavuga ngo reka nguheho ni ikosa nkoze reka ntago ngiyewe mu bantu banywa igikoma ntuzabambariremo rwose ntago ikibazo nta muntu w'umugabo anyweye igikoma rwose ntari bi rwose ngaho kihorere n'ubundi ntacyo wari ubonye urababaye se mbabazwa se ni kihorere nyine n'ubundi hari hasigaye gakeya kihorere muto niba ubikubabaje mpansomeho numva uko kimera wa muganire na nakubere n'umutangabuhamya ngende mvuga nti wa muga nanamenye ko kinaryoha niba kinaryoha numve
urashaka kunywa igikoma cyangwa urashaka kumva? Ntacyo nigezemo, nshiramo n'umva. Saka koko ubu nakumva. Saka kumva se? Se naba numvishira. Este ngiye narabivuze. Narabi buri igihuru kizavamo igihunyira ukibona kare. Ariko kade, kose nawe usigaye ukabije, icyo nicyo usigaye nkwangira. Ibintu byose wigize inyaryenge, ku buryo ureba ibintu byose ari wowe ubizi. Ako ivuga ngo ibintu byose mbambizi iki? Bekane. Kane. Tubwire wabaye iki? Kane, wabaye ufite ikihe kibazo? Ko waduteye ubwoba? Oya, njye nambwire. Kane, we mbwira mite njya kuvuna umuntu. Ndamufata akaguru mite nkashwanyaguza kano kanya, nkavunaguye nkuzanye akaguru nka nagane imbere yawe. Mbwira, karaga hamagundu pasiteri kagutwaye iki? Warasaze. Icyo cyose uburi ikigoryi wigize inzanga. Kane, watubwiye ikintu wabaye. Njya kunzanira amazi yo kunywa. Amazi? Ako se wazanye amazi urumva atari yagutumye. Kane, agahinda kose ufite nakikiko, watubabare ukatubwira ikibazo ufite. Mana we, uzi ko naraye ntasinziriye. Natekereza ikibazo ufite bikanshobera. Nakwibaza ko hano muri urugo nta muntu wakubwiye nabi bikanshobera. Ako kado wa mute wikirije amazi. Ndabona yasana ariko wajye ugenda gahura. Hata kane tubwire. Ngiye ngayo ndiraza. Tubwire wa bayi kane. He? Muto. Awe yawe. Tabiza bitwa no kutabimenya pe. Yewe ndabona ngiye kuguha umwana wanjye akare w'umunyo nyine. Umva, akeza karigura umuntu niwe wishakira abafana. Ikinyagwa kiraryoshye. Wagire kakwiyemera ubundi koko. Nyongereramo. None utongera kugeza hano basi ushyitse nk'ahangaha. Hako ubundi kuki uba wiyemera? Ngiye nawe ko tuziranye kiboga ko udakwiye kumbeshya. Ubundi uri kwivugishwa ngo ngo ibikoma, ngo ntabyo njya nkwanga ibiki, nta n'icyo ubonyere, nta kindi gihari. Niko tuziranye mu bikoma koko. Nyongeraho ngereze hano, hano. Kandi wumvaga. Nazagaruka. Ngiye ntago nk'igikoma kuva nabaho n'ubwambe nari nyinyoye. Koko ntubeshya. N'ubwambere koko nyaye igikoma ubwo nturi kwifatira uyu nguyu. Reba tukibipfiriye ntabwo wajya guzuka kimwe. Ahangaha bari inshuro waje ahangaha turi kunywa igikoma nawe ukakiba. Ese pe kiriya cyari cy'amasaka. Igikoma cyose si igikoma. Iki ngiki nawe wagitatse uzi ibyari birimo. Ndashaka kumenya nkawe uzindukira mu rugo rwanjye nkandi. Niko. Uri umwana wanjye wa kabiri ujye uzuba hano bakurahemo ibyo bikoma baguhe na za mbatama zabuze abazirya uzirye cyangwa wakunze hano ngo uhakaze wenda uhabe umuzamu noneho ujye uhawe ahubwo aho ngaho aho nyihera ko ngako k'ubuzamu rwose njye ndarandinda hano ncunga umutekano ku buryo nta gikoma hano kuko n'ubundi kutaharara nyine hakeneye umuzamu uhore wumva urugo rw'umunwa ariko nkubaza Esperance ubu mwa mugiye kuneza rubanda abaturanye ubu byageze no kuri district ngo ntagusaba uri kokomba mu rugo rwanjye niba ntaha basubunje kwenda iki uretse se kibonke twabajije ahantu uri ko twe twakubuze hari ikindi twigeze tumubwira ubwo ntabwo uri kuturenganya ariko n'ubundi nanjye ndagira ngo nkubaze ubundi waraye hehe bisobanure neza ahantu waraye nimumbaze nyine nibyo shaka kugusobanura neza yego nyine bimbwire ingomba kwisobanura n'imbere erega murahaze kuva mu gitondo ubu rwose saa kumi n'imwe mwirohagamo ibikombe by'igikoma inzuho z'igikoma murarenzwe mwabonye n'icyo muhana n'inzererezi turakwiyamye wishaka kuza hano turusha umuziya umuntu atazi iyo waraye urumva turakwiyamye ntabwo umuntu azajya yirirwa aza hano ubuza mama mahoro umubuza gusinzira hejuru yo kurara ubundi kukirara mu gasozi wowe utabwira nawe utangiye kunshogoranya utyo none waraye dayeri wenda navuze ngo uva muto ushobora kumvira mu rugo cyangwa nkagucapa ngewe icyo gikoma se mujwe buru bibone rigo ntasoni
koko rurinda kuko muyomba wanje umwe ngira kuri isi ya nyagasani urarutwe ngo ni se buri koko kwifatera umusereze ngo yirwa yigize inzeze yirwa sabiriza muri gatoto hose esta byambabaje ibyo bintu ariko umva mugire kanti nuguma kwita kuri rurindo zanasara esta kose rurinda kuri ako nababaye biratureba nago tugomba guteje iyo ngiyo uzi twaba tumara iyo rurinda ngenzige mubona nka mwihisha nkuri sigaye mubona nka mwisha pe yi Ugoze naduya kansa bigicere namuhike. Akuze kumurinda sigesa. Asigesa nkuru kuvanga ubunzu nago ubamwe amafaranga we. Use nayakura. Ariko nakome musose. Ibyo yashimye nibyo bimubayeho. Rurinda n'agasuzuguro gukuntu yirwaga ntuka noteza. None hageze kuri rashyano ngo ni nyiramana. Akamunsuzuguzo umugore akajya yirwa ntuka. Niyumve rwose nge ntamwe namugirira. Kunumva mumeze nk'abantu babyishimiye. Ibintu birababaje namwe muri kumbwira nkaho mubyishimiye ariko none kamubwire rwose kane sureba ntashaka nazaza azahereyo nusuwo kuza se anakirirwa tubuza amahoro adutesha umutwe muntu yikorera kana rurinda akabyitama kamake kurira kana rurinda akabyitanga azashaka nazaza rwose ngiye rwose ngomba kugira ikimura ikintu nkora vana ho rurinda ngomba kujya kumushakisha hano hose nkamugarura hano mu rugo maze nkamwondora ngiye ibyo ntabwo mbyanze ko rurinda agaruka ikibazo cye nuko agaruka katuzengereza akadukubita epfo na ruguru akongera katujujuje naho ubundi nageze naho numva rurinda rwose numva yagaruka iruhande rwanjye ariko natekereza ibikorwa bye natekereza ubugome bwe nkumva tangaruka mu maso nkumva n'inzoka yanjye arimo yirunukira ariko ubundi rekamaze nkubaza kibonka aragiye durahanga hari umukobwa wawe ndashaka umusobanure byagenze bite warayihehe ariko saho narayaho narara hose mwebwe ntago mushaka gukora ibintu mutihaye rubanda murinda kuneza abantu bose kibonke kuriya arushi posta kutarara n'ubutumwa none mugiye kuvuga ngo naraye he nagize ne ibintu byose mubishyize ku karubanda mwagiye mwihamwebwe akabanga twagiye twihakabanga nawe uzajya ubanza ukaduha akabanga sibyo reka rero mugure se n'ukuri ku Imana amafuti yawe maze kuyerambirwa pe maze kuyerambirwa uzi sigaye nkureba nakwitegereza nkabona nta mutima ukigira nta mutima ugira pe uvuze ngo ukisiperase uravuze ngo mu gatuza kanjye nta kintu kirimo nta mutima nkigira ubu ndi igishushungwe mbese uravuze ngo ndi nk'ibishogoshogo barangije guhura baranitse ibyo ako papa urabizi duha amahoro ahasigaye duha ikintu bita amahoro urumva urabona ukuntu uza uhagarara hejuru yawe muri kumubwira gutyo ubizi neza ko aba yaraye yicaye ari kurira hejuru yawe wowe nawe wakana utangiye kunshogoranyaho nakwiyamye ariko imbere yanjye uzi kungana na kariya kana wabyaye wowe urambaza aho naraye we ntabwo wavuye muri uru rugo ntabwo wagiye ukwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu ukwa kangahe twaraguhamagara gukwitaba twahamagara gahuri ntabwo ariwe wabyivugiye ukavuga ngo ukababuza kutubwira yuko uhari none uratangiye ujya nge se buri koko nafashe igice cy'ijoro si nijoro ryose ngo ningira hano nisobanure nawe ari gukavuga manaraye mu bibazo nyamuri ibibazo byanyu ari mwemwe wowe ndakubwiye ngo uzi ibyo narayemo nuko byampangayikishije ari wowe ngirira wakabaye wafungishije uwo munwa wawe imiti imiyenzi cyangwa se ugashaka ya siparadara ntuzana supagura